gitondo Tuzalirimba na Yesu Ibya masata wonye Ibya matwa tumbise Tuzabibonera mwijuru Nakubonye ukora Nakubonye ukora Nakubonye ukora Nakubonye ukora Zaburi nshya. Kwa Yesu dufi tubutware dufi tubushozi iyo twizeya magambo uko yaya Kumusaraba Kumusaraba Aturu Iriba Irima Inyota Kahangwere Kahangwere Masime Masi Masi Turirimbane cyane Gusu rumodu gudu sanga banu mudamaraye bamwe mwaci wintege n'ababana b'abahanuzi bababwiye ko ntakije maze mukunda iby'isi maze mwibagirwa ko nababwiye ngo mushake ubwami bwanjye no gukiranuka ibindi muzabyongerwa
twavuganye abo dufitanye isezerano muhumure ntimuzagwa mu nzira muhumure ntimuzagwa mu nzira abo twavuganye yurugendo irahari kubagenzi bakomeje jambo inama zizavunika zazonga unaniwe zabaheka bageze hakurya inama zizavunika zazonga unaniwe Yeah.
tumvise tuzabibonera mu ijuru. Bye.
Wanyuranyije amaboko y'ibitavuga imana ibyo uherutse kunkorera bimoze wanyuranyije amaboko y'ibitavuga imana ibyo uherutse kunkorera bimoze kunkorera wanyuranyije amaboko y'ibitavuga imana ibyo uherutse kunkorera bimoze kunkorera wanyuranyije amaboko Bimaze kumutima. Nakubonye ukora Umukobwa witwa Davina kubw'icyubahiro cy'Imana. Icyo nshatse kuvuga ntabwo ari amaboko y'abantu yabikoze, ni Imana yabikoze. Twakomera Yesu amashyi cyane. Imana ibahe umugisha. Ubushobozi nari mfite icyo gihe 2015 nibwo natanze, n'ubundi mfite ubu ngubu. Salemu nzabashyigikira, uko nzabashyigikira. Imana ibahe umugisha.